Ese nawe waba warabyumvishe yuko Joyeuse atwite nk'uko nawe uri kubibona? Reka mbahe ikaze maze nze tubisesengure. Reka nizere ko umeze neza aho waba uherereye hose, haba ari mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze yacyo. Nk'uko mubibona kuri screen zanyu murabibona ni Joyeuse umwe wa trendinze, ndumva ari mu mwaka w'2024 turangije, nimba atari 2023 ahari, nimba nibeshye. Uko bisa kose ni 2024 mu ntangiriro cyangwa se 2023 nko mu kwa munani gutyo. Nta muntu utamuzi, muramuzi yibambata cyangwa se yibambagiza kuri Juno ngo aramukunda, ngo aramufana, yaje ngo amufana birangira mukunze. Ariko nyine Juno nk'ibisanzwe nawe umuntu w'umusitari ntabwo yakunda umuntu nk'uyu nguyu amuta ibishanga. Nyuma y'uko rero Juno amutaye ibishanga nk'uko muri kubona kuri screen zanyu, iyi foto nayizanye ya screenshot, nayikuye kuri YouTube channel ya buri kantu na buri nguni. Ntago nabonye uko nazana izindi zitari screenshot nyine zimeze neza, ziri special, gusa nizo ndakurikizaho nyine ndi gukora video ya nyayo. Gusa nagira mbanze mbahereza akangaka, biba ari ingenzi kubanza kubwira abantu nyine amakuru ariho ako kanya. Murabizi yuko nta kintu mbima, akangaka mugomba kuba mukamenye. Joyeuse biri kuvugwa yuko atwite nk'uko muri no kubibona. Joyeuse aratwite, si ibikiri kuvugwa, ahubwo Joyeuse aratwite. Ikiri kwibazwa noneho ni iki? Si uko Joyeuse atwite, ahubwo ni ukuvuga ati ninde wamuteye inda? Ese uwamuteye inda arayemera? Ese aramuzi cyangwa baramushutse bamusinziza nk'abandi bose barayimutera? Si umuntu we ufasha akamutera inda. Reka twe gutinda ku muntu wamuteye inda, nta kibazo. Ibyo si biri mu byo dushinzwe, sibye ko wenda ibyo ngibyo bitanatureba byo kumenya ngo ninde wamuteye inda, ngo byari byagenze ute. Ariko ibyo byose muraza kubimenya. Niyo video ntekereza ko ngiye guhita nkurikizaho, ndi kuyibategurira. Gusa nagira mbanze nyine breaking aka kantu, nta kuntu wabona breaking news nk'ingiyi ngo uyitaruke. Yari Alex mwari muri no video, kumubwira ati ciao, utarakora subscribe uyikore kugira ngo twikomereze no mu zindi video zikurikiye. Ciao.